Anje, Karame mama. ngwino hano. Geruza n'agatebe tuganire. Anje mwana wanjye rero. Yego ndakumva mama. Nega amatwi nguhane mwana wanjye. Muri iyi minsi nsigaye mbona uri kugendana n'abasore cyane. Anje kandi ugatahana nijoro. Babarira mwana wa. Babarira rwose ntuzagire amakosa uzankorera. Tuzatuma utwarira ikiri mutoya. Sibyo mwana wa? Ukankoza isoni mwana wa. Ariweho wenyine mfite. Uzambabarire. Umva ikintu cy'ingenzi ngiye kukubwira. Iki ngiki mwana wa. Ntihazagire umuhungu cyangwa umugabo n'umwe uzagukorera ku mwenda wawe imbere. Sibyo? Kandi ntihazagire umugabo cyangwa umuhungu nanone uzakujya hejuru. Ibyo bintu uzabyirinde. Ikindi ngiye kukubwira, babana mugendana, ya magambo mugenda muvugana ntihazagire muzakurikiza utangishije inama. Yego mama nzakugisha inama. Nkeneye kujya kugira inama mu byo ukora byose bya buri munsi. Ntuzakurikize izindi nama zitari iz'umubyeyi wawe. Sibyo? Yego mwana wanjye. Reka njye mu turimo ngiye kwigiramo nawe usigara ubyitekerezaho kandi ubikurikize. Harya mama ngavuze ngo iki ngo ntihazagire umuhungu njya hejuru kandi ntihazagire umuhungu unkorera ku mwenda w'imbere. Yesu we narabikoze ariko se mana nzabigenzane. Cyo koza amahirwe yanjye nta nda natwaye nta na sida mfite. Ubundi nagiye kwipimisha. Ahubwo ubu ngubu uzajya ubishaka ikariso nzajya nyikuriramo umwenda w'imbere nzajya mwikuriramo. Kandi ikindi kandi nta n'uzajya hejuru. Nzajya mujya hejuru natabishaka yigendera. Ahubwo ubu ngubu fashe icyemezo sinzongera.